tumaze kubona ko guhindurwa bashya inzira binyuramo nuko ibitekerezo byacu bya kamere bihindurwa bigasimburwa n'ibitekerezo bya Kristo Abaroma 12 umurongo wa kabiri niyo mpamvu Bibiliya ibwira abakristo cyangwa abana b'Imana ibyo bakwiye gutekereza Imana ubwayo ikatubwira ibyo dukwiye gutekereza Abafilipi 4 umurongo w'8 Imana iratubwira ibyo umwana w'Imana akwiye gutekereza kugira ngo Imana itwereke ko ibitekerezo ni ikintu cy'ingenzi ibisigaye bene data iby'ukuri byose ibyo kubahwa byose ibyo gukiranuka byose ibiboneye byose iby'igikundiro byose n'ibishimwa byose nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe abari byo mwibwira amen ibyo dukwiye gutekereza ikanje mukundo atsuremo nacyo tubibare ibi bintu ibisigaye bene data iby'ukuri byose ibyukuri byose ibyo kubaha byose ibyo kubaha byose ibyo gukiranuka byose ibyo gukiranuka byose ibiboneye byose iboneye byose ibyo gikundiro byose ibikundiro byose n'ibishimwa byose n'ibishimwa byose niyo haba hari ingeso nziza ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe nishimwe haba ibyo mwibwira abyo mwibwira amen nibingahe 8 Ibi nibyo Imana idutegetse gutekereza. Igihe uzatekereza imyanya n'ibi, uzamenye ngo uri ukurura abadayimoni. Uriho uri kurira abadayimoni. Ibi nibyo ubwami. Nimuhite mureba rero ukuntu twahumanye. Kandi twitwa ngo turabana bi Imana. Yesu yaravuze ngo iwumanya umuntu si byarya. Ngo ibiwumanya umuntu biri muri we. Nabyo arabivuga ibyo ari byo usibye ko liste yabyo ni ndende ntiyayirangije ko ni byinshi ese ibi murabibona tout ce qui est vrai ngo ibi iby'ukuri ni kangahe utekereza iby'ukuri hari igihe utekereza ibitari ukuri ugatekereza umuntu ibintu ntabyo uzi nabyo ukawitekereza gusa muri wowe ugahimba ugakreya za situation zitizibaho none se abahimba ibinyoma bigenda gute babikuye aha nuvuga ngo baba bahabanye ni n'iki kintu cya mbere kuko batekereza ibitari ukuri uriya muntu arirata attends umuzi umubonye yakwirira seho ryari urebona ngo yanga uko agenda gusora no kuyirata abantu barahumanye kandi ngo bariho barajya mu ijuru kandi muzirikane ngo nta gihumanye kizakandagira hehe mu rurembo rwo ko mu ijuru uvuga ngo ni c'est très dangereux bene data abantu benshi twarahumanye kandi ngo turiho turajya mu ijuru biriya bintu ubitekereze kimwe mu kintu nidufata iminota 10 yo gusenga noneho tubaza kwibanda kuri ibi bintu iyo ni 8 ufate kimwe ku kindi ugisome ugitekerezeho uko twumvise ko guhindurwa bashya mu bitekerezo byacu no gusimbuza ibitekerezo byacu bya kamere bya kimuntu tukabisimbuza ibitekerezo bya Kristo ari byo jambo ry'Imana ibi rero ubitekerezeho hanyuma nubona hari ibintu ujyutekereza binyonyi n'ibi usenga Imana ikufashe ibitekerezo bihindurwe n'ibi Imana ihabwa icyubahiro amen aho tuba tutangiye processus rero yo kubaka kwizera nyako twumve umwami Yesu atubwira ibihumanya umuntu ntabwo ari kurya inyama y'ingurube Mariko 7:18 kugeza kuri 23 ibi ngo nibyo bihumanya umuntu na nibyo bizatubuza kubona Imana nawe arababaza ati mbese namwe ntimugira ubwenge ntimuzi yuko ikintu cyinjiye mu muntu kivuye inyuma atari cyo kimuhumanya kuko kitajya mu mutima we ahubwo kijya mu nda kikanyura mu nzira yacyo uko niko kubonizwa kw'ibyo kurya byose
aravuga ati ibiva mu muntu nibyo bimuhumanya kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi guheheta no gusambana kwiba no kwica kwifuza kubi no kugira nabi uburiganya n'ibyisoni nke ijisho ribi n'ibitutsi ubwibone n'ubupfu ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanya amen amen ibi rero nibyo bigwiriye mu bitekerezo bya kamere nta muntu wa kamere azigera ahunga ibi kuko biri muri kamere ya kimuntu ibi rero igihe ari byo bitugize twebwe mu bitekerezo byacu tuba twishuka nimba twibaza ko tuzabona imana tuba twishuka kuko usomye le wibe attitude yamahirwe avugwa muri Mateo 5 ahirwa bafite imwe muri ayo mahirwe ahirwa bafite imitima iboneye niba zabona imana ibi rero bizirana n'umutima uboneye ibi nimba biri muri wowe urishuka uramutupfuye n'uyu munsi ntaguzabona imana kuko bibilia ni kategorike ngo nta gihumanye kizinjira hera kizinjira mu rurembo rwera kandi ibintu bihumanye umwami yabitubwiye kandi urebye ibintu uko kubirebye nibyo biba mu bitekerezo by'abantu inzangano zivahe gusebanya kuvahe ibinyoma bivahe irari ribi kwifuza iby'abandi n'ibindi byose umubona abantu bibaranga biva mu mitima niko umwami yavuze umutima senehe umenye ko umutima urimo ibintu bibiri hari ubugingo n'umwuka iyo nigitwa umutima bibilia ibyita umuntu w'imbere kandi twabonye ko ubugingo lame ifite ibyumba bitatu cyumba kimwe cyitwa ibite bitekerezo murabyibuka mvango bitekerezo biba muri ame mu cyumba cyitwa intellect ibite bitekerezo kandi Imana yaravuze ngo umutima ukora icyaha ntuzapfa l'âme qui pêche c'est celle qui mourra ori ibi bintu bamaze kutubwira ngo ibi niryo bihumanya abantu ibi rero nimba ubipfanye ntago uzabona ijuru ntibaza bashuke kabisa none nufata rero ibi uzasanga rero abajya mu ijuru ni bake kabisa kese nushaka kugwa muri evangile ya imanisme ivuga ngo imana urukundo izacenga n'inzamba habo Yesu yavuze ibintu biri kategorike ngo inzira ni ebyiri inzira noya inyura mu irembo rifunganye ngo ni bake bayibona ariko niyigana mu bugingo inzira ngari inyura mu irembo rigari ngo niyo benshi barimo ngo ari kwigana kurimbuka none se azivuguruza kugira ngo utunge ibitekerezo byabaye renouvelé utunge ibitekerezo byahinduwe bishya n'urugamba ruhoraho kwa buri segonda buri munota buri saha buri munsi buri kwezi buri mwaka Imana yabwiye icyubahiro amen ni intambara yo mu rwego rundi iruta intambara y'amasasu iyi ntambara mbabwirano yo mu mwuka iruta y'amasasu baravuga kubyereka Alexandre le Grand wawundi yatumye ubugiriki buhinduka ubwami bwasimbuye wa Mede na Peresi umwami wa mbere ubwami bw'ubugiriki itwa Alexandre le Grand baravuga ko Alexandre le Grand a conquis le monde mais il n'a pas su dompter son tempérament ngo yafashe isi yose ayishira munsi y'ubutware bwe ni Imana yimuhaye ngo ariko ntago yigeze abasha kunesha kamere ye wajubise uruva biroroshye gufata isi kuko yayifatije imbaraga za gisirikare ariko ntabwo byoroshye gufata il a conquis le monde Alexandre le Grand mais il n'a pas su dompter son caractère son tempérament caractère na tempérament ye kuko yapfuye afite imyaka 31 yishimiye ukuntu yafashe isi yose kuva mu Burayi iburengerazuba agafata isi yose Afurika yacu agafata Afurika du Nord niyo arizwi agafata Burayi agafata Aziya
yose Middle East yose iriya minority yarakomeza mu Buhinde ageza no muri Iran za Babylon arazifata yarashigaje kwambuka uruzi kugirango agende mu Bushinwa nae none agurimunsi mukuru kubera victoire yagezemo ngo amusukira alcohol ikirahuri hita Hercule kirahuri nka litirimo itirimo ya whisky aragotomera pa ahita fatwa na fievre mukanya gato arapfa Alexandre le Grand il a conquis le monde mais il n'a pas conquis son cœur son tempérament son caractère oui shwa gufata isi yose ariko ntufate nubashe kumetriza kamere yawe irari ryawe iyi niyo ntambara nyayo irenze n'intambara z'isi zabayeho rugamba nagorgorose kuko urwana nibikurimo ntabwo ari biri hanze yawe ibi rero nimba tutabisimbuje biriya twasomye aba Philippe kane 8 babyita les vertus les vertus ninda gagaciro z'Imana hanyuma biriya twasomye muri Mariko kangahe 7 babyita les antivaleurs byo mwisi bya kamere duhamagariwe kwiyambura ama antivaleurs tukambara les vertus inda gagaciro z'ubwami bw'Imana tukiyambura ibyo Imana yanga tukambara indagaciro z'ubwami bw'Imana rero nuzigere wishuka ukwiye gutangira urugamba kugira ngo umuka wera n'ijambo ry'Imana bigufashe ugende ntabwo ari urugamba mu isaha imwe birarangiye nuguhozaho amen na niyo mpamvu ibyarisho Yohana aricyo gitabo cya nyuma cya Bibiliya Imana yafashe page urabona yafashe muri Bibiliya ahantu hanini cyane ibice bibiri byose bya Bibiliya ibice bibiri deux chapitres ibice bibiri chapitre ebyiri ya kabiri na gatatu Imana ihebera amagambo agaruka inshuro zirindwi uzanesha n'urugamba yavugaga Imana yahuga icyubahiro uzanesha nibaza kubekera abandi ngo ubuntu bwaraje bwarasaze noneho ngo tuzajya mu ijuru k'ubuntu barakubeshya ntabwo Imana yasoze igitabo cyayo ivuga ngo uzanesha inshuro zirindwi kubera iki n'urugamba nubwo wicaye ugatangira gutekereza nabi ku muntu kwifuza ibye byose ukwiye kwihana ako kanya ukamenya ko uri connecta n'isi y'abadayimoni ibitekerezo nibyo mu mwuka iyo utekereje ikibi ugatinda aka kanya gato amadayimoni mu isi y'umwuka narababwiye nta kure habaho ngo amadayimoni irari we nari mu Bushinwa bizayafata umwanya ngo ngwangereho hakaekada ufa gutekereza gusa ibintu bijyanye n'iyo dayimoni igahita iza ni sumako none si umuntu ahinduka gutumwicanye uriya na bote baje kumwica gute uriya abo yari no agatekereza akararikira ya gakondo ya na bote bibaza ko yari yari mu gitondo nyuma ahita umwicanye na Isabel nuvuga ngo yari kubitaga ijisho akararikira yagaruka akayikubita ijisho noneho dayimoni ubwicanyira ahitiza Isabel rero kuko yari igikoresho cy'abadayimoni ahita rero ashyira mu bikorwa gahunda n'umugambi wo kumubeshyera no kumwica iyo utekereje ikibi ntugagitindemo kuko guhita uhamagara amaraso ya Yesu ugacyaha kugira ngo ugumane ibitekerezo by'Imana ya Kristo Imana ishimwe wayubize amen rero ukwiye kubimenya ibitekerezo ubimenye ibyo nimujya wandika ibitekerezo biri linked biri connected biri huza n'isi y'umwuka ibitekerezo bihuzwa n'isi ituhuza n'isi y'umwuka none umuntu yicara gutya mu munota umwe agatekereza ubusambanyi agatajya gusambana
itekezo biraza hanyuma bigatangira ubwongo bwa processinga none bugakura diamond irasoma bitekerezo muri ukanigize kubabwira umuntu twakoranye muri w'Imana yarakiri ingaragu hanyuma baguma bamubwiye ngo rongora uragibuka aha none se byagenze gute ageze mu gacumbi ke byagenze gute ijini yara none se rwaye hamagaye tekerezo n'utekereze ubusambanyi gusa diamond izabibona nimba rimwe izahita isinyari mugenzi wawe bahite bashakisha hariya gasyata ubundi nawe nimba uri umusore bashakisha n'undi mukobwa igasyata nawe ariwara agira gute ategeza baba connect mweza ko network ni wemu ifite gusa naba ndabwo barayifite Billy Graham yari mu evangelist w'Amerika yaravuze ngo nous sommes environnés d'un monde spirituel gigantesque ngo yandi strategie zikomeye cyane ngo tuzenguruzwe n'isi y'umwuka irenze uko itekezo byacu irimo des milliards de démons uragenda gutya gusura tekereza ariko ibitekerezo biri mu isi y'umwuka nimushaka kubimenya ega nago biruje nimba warabatize umwuka wera we yicaye gutya tekereza ku mwami cyangwa tekereza ku ijambo ry'Imana hano urahita tubona manifestation z'esprit kubera iki kandi ntago wasenze kubera iki se maze kubibona ibyo none se ibitekerezo nibyo mu isi y'umwuka umuntu ashobora kuba afite daimoni aha ntabwo urinda gusenga nimba warabatiye umwuka wera gusa ndatekereza kuboka k'uwo muntu manifestation igatangira mu k'uwo muntu kandi singeze nsenga kuko ni ibitekerezo biradukonekta n'isi y'umwuka abo bose bakoze ibyaha mu nzego zitandukanye ku isi ntabwo ari kuvuga ngo byabagwiyeho ntihago byabagwiririye baricaye baratekereza bayitirira umugambi wo gutsimba abayahudi no kuzana intambara y'isi yose ya kabiri ni umuntu umwe yabanje gutekereza hanyuma ibitekerezo bye abipartaje n'abandi ukuri ko isi bayitwitse n'uyu munsi niko bimeze ibitekerezo na niyo mpamvu muri filozofi baravuga bati ce sont les idées qui dirigent le monde ngo ibitekerezo nibyo biyobora isi ntabwo ari abagabo b'ibigango bayobora isi ntabantu bafite ibitekerezo ni ikintu gikomeye cyane mumvise abakorinto bakangahe twasomye bakabi ibice bibiri cumi na turangije tuvuga iki tufite ibitekerezo bya kiri voilà ibitekerezo bya kristo umwana w'imana akwiye kurwana urugamba ruzarangira impande ivuze cyangwa urupfu ruje iyi ntambara ukwiye kuyirwana ntuzigeze udepoza ukwiye kuyirwana ukarwanisha intwaro z'imana kugira ngo ugende usimbuza ibitekerezo bya kamere ukabisimbuza ibitekerezo bya kristo ari byo jambo ry'imana nutekereza ikintu kijyanye n'isi y'umwijima nuzajya utinda na segonda imwe uzati uhamagara amaraso ya yesu cyangwa wirukane kabutindi kugira ngo abadayimoni ntibakuruwe n'ibitekerezo byawe amen nubona nk'ubu jacques nk'ubu ngutekerejeho ikibi sibyo ngatekereza gusa igitekerezo urane gituma ngutruva antipatike sibyo nta mpamvu nimbitindaho biza uzahita ubona mpinduka kuri atitude yawe urabona niba narakwakiraga n'umunezero ukabona nayo kwakira ntakwishimiye habaye iki se ibitekerezo byanjye byikonekise n'umudayimoni ahwanye n'ibitekerezo none nkahinduka imbata none atari imbata y'ibitekerezo ndiho gusa imbata y'abadayimoni none murumva ko agakiza ntabwo turagatahura sibyo ikindi nacyo kugira ngo dusonge imbere yo gufata iminota cumi yo gusenga mujya muvuga ngo intambara y'umwuka mwayumvise rero
yiniyo ya nyayo rero umva kuko kugeza ubu batwigishije ko ducyaha bari hanze yacu ati none umwaguruke rero ari nkabona abakristo bamubaza mbwe hariya abandi hariya muri umujukara ba daimoni mubaboha mu kirere mubaboha mu muntu rusu mubaboha hehe naho intambara aho ibanza kuneshezwa ni hano nunesha hano uzanesha même dans le lieu spirituel manishim kuko nujya kwataka le puissance kandi bakwaritsemo ikibazo gikomeye ni nkuko urwana na adui kumbe ari munzu mwibise uko niko rero abakristo benshi bameze bajya muri combat spirituel ntibamenye nibyo ari byo na gushobora gutriomfa dans le lieu céleste muri spiritual realms mwisi umwuka utabanje kutriomfa kunesha muri wowe amen il faut déloger l'ennemi d'abord muri twebwe alléluia amen abaroma 14 umurongo wa 17 kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera amen amen aya magambo umaze kuyamenyera ubwami bw'Imana si kujya no kunywa no gukiranuka na mahoro no kwishima mu mwuka wera none kubera iki tujya tubaza ikibazo kubera iki bitaboneka mu buzima bw'abakristo uvuga ngo ntago bari mu bwami bw'Imana rero nuzi kujya kibazo kigaruka igisubizo nicyo uvuga ngo nidutekereza ibitekerezo bya Kristo bigasimbura bya bindi bya kamere ibi niho bishoboka rero kuko nutekereza iby'igikundiro uzahora wishima anyubise nubwo ngo nitudahindurwa bashya mu bitekerezo byacu n'iri jambo ntago rizaba ry'ukuri ntago tuzaribamo bayubise nubwo ngo na jambo ry'Imana rivugwa ridashoboka ubwami bw'Imana ngo niki ni gukiranuka amahoro n'ibyishimo nutekereza biri Imana yavuze abafilipi 4:8 ibi uzabibamo amen uko nabaye rugero iyo urasoma inkuru nziza no maso wawe haracya iyo inkuru mbi yakugezeho amen no maso yawe harijima ibi rero ni by'ukuri ubwami bw'Imana ni ibi bintu bivuzwe ariko bituba kure kubera ko ntago turahindurwa bashya mu bitekerezo byacu reka dufate inota 10 tumure kandi dusengere ibi ko mumvise urugamba aho ruri amen urutangire kandi ntuzigere urukira hagati haleluya uzahuri kumwe n'umwuka wera n'ijambo ry'Imana Imana izakorana n'ijambo ryayo kugira ngo iyo process ikomeze uzasanga rero transformation iba amen na ni umuntu ahita abona kurya jambo ngo nuko rero uri muri Kristo Yesu aba ari cyaremwe gisha ibya kera byashize byose byahindutse bishya umva ari amagambo dusoma tukumva ko muri pratique nago tubibona kumbe hari ibintu tutazi bibibuza mwagivise ariko nta jambo Imana yavuze itari ukuri tufata iminota 10